Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze, wowe wahisemo kujya udukurikirana mu biganiro byacu bya buri munsi tugenda tubagezaho bigiye bitandukanye. Ngira ngo uri kureba kuri screen zawe, uriho urabonaho umusirikare usa nk'ukuzemo. Uyu nta wundi, yitwa Willy Ngoma. Yari umusirikare mukuru wayoboraga umutwe witwa M23 cyangwa se M23. Uyu mubona kuri screen zanyu yitwa Willy Ngoma. Willy Ngoma yari umusirikare mukuru muri M23. Mu ijoro ryo kuwa 23 nibwo uyu mutwe wa M23 wagabweho igitero cya drone, maze igitero cy'izi drone cyaje kirasa. Izi drone zabaciye muri humye maze zirabarasa koko mu mwanya muto. Ndagira ngo ubanze wumve amasasu yari yabaye urufaya. Uyu murwano wabereye ahazwi nko mu Rubaya, akaba ari naho Willy Ngoma yarasiwe muri izo mvururu. Iyi ni intambara cyangwa se umurwano wamaze umwanya utari mutoya, maze ugenderamo n'abatari bakeya. Ni inkuru yabyutse kuri wa 24 icicikana ku binyamakuru bigiye bitandukanye ko Willy Ngoma yaba yarashwe akitaba Imana, ariko mu masaha ya mu gitondo byari bikivugwa ariko tutarabona gihamya. Mu masaha y'isaa 6, saa 7 nibwo inkuru kimomo yagiye ahagaragara ivuga yuko Willy Ngoma yitabye Imana arasiwe muri uyu murwano. Ni umurwano wabereye mu gace kitwa mu Rubaya, aho M23 yirwanyeho ikarasana n'izi drone, ariko bikanga bikaba iby'ubusa, bikarangira umukuru wabo abisizemo ubuzima. Ibi ni byo buri muntu wese yibaza ati: "Izi mvururu ziri kubera muri Congo, ese zizarangira bigenze bite?" Nta gisubizo nahita mbaha, cyangwa se nawe nta gisubizo wahita ubona, ariko reka dutegereze ifirimbi ya nyuma, kuko ngo burya ababurana ari babiri haba harimo umwe wigiza nkana. Reka nkubwire nti we wari unkurikiye muri aya makuru magufi nari nkufitiye kuri uyu munsi, njye mwari kumwe nyita Agatuza Kamena Inoze. Niba ari ubwa mbere ubonye uyu murongo wacu wa YouTube channel, kanda subscribe. Mukwaona ndo centre ya Rubaya hii, Rubaya hii, Rubaya hii. Hapa hivi niko mbali, hatukonekana. Journée ya leo hopitali zote zinayala bablessés, bablessés wanayala kabisa. Hopitali ya Rubaya M23 alibombarder leo na 2h, maki hopitali zote zinayala bablessés. Carrière ile, carrière ya Rubaya ile ndio kama mko munaona Rubaya, Rubaya, Rubaya hii centre hii.